tujuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze kubana namwe hari ukuntu tugira ibintu byo mu muryango nk'iyi miryango igira za karande n'ibindi bintu bitandukanye bikurikirana umuntu ariko byo mu muryango ugasanga bigeze muri buri muryango wo mu nzu yawe mu cyumba ni za karande z'iwanyu muri saro nizo mu bwogero nizo mbese ahantu hose no mu gikoni zirahagera iyo ufite ibitero biva cyane cyane mu muryango ugasanga niba hari nk'ikintu cy'ubukene cyaragukurikiranye nawe niba mu rugo kubona ibyo kurya byari bigoranye ugasanga nawe nuko hari ubwo ubibura utari umunebwe hari umuntu wenda ushobora kuvuga ngo yego ubwo ni baba batakoze reka reka abakora bose reka se ko bahirwa nta kandi kibazo umuntu ashobora kwibaza ngo ese ngo ubure umuntu yakora cyane ngo akabura ibyo ashaka yego birashoboka hari ugukora cyane imana igahira imirimo y'amaboko yawe ikayihumugisha hari no gukora cyane ukaruhira ubusa ariko nyine cya gikara ni icyo mu muryango ugasanga birirwaga bahinga ariko bakabura ibyo kurya yewe siba no kubona ibyo basagura n'ibibahaza bikaba ikibazo rero ugasanga nawe byaragukurikiranye ukorera amafaranga ariko ntumenye ahandi hantu kugira ngo uzabone n'ibyo kurya bikaba ikibazo siba ibyo kurya reka bihambaye buri wese nyine yabona bakabihimana icyubahiro icy'ingenzi ni ukuba wariye ntabwo ari ngombwa ngo isahani ibe iriho ibihenze ahubwo nibyo by'ibanze ntabyo kandi iki kintu kibaho cyane iyo kino kintu kiri mu rugo rwawe cyane cyane uburyo ubukene buva mu miryango za karande cyangwa hakaba ari nk'umuntu wabuze atumva ati ibyo ufashe byose bigenda gutya bijye bigiye bigucikureba mbese bijya biguruka nk'uko umuyaga uguruka kandi koko ugasanga ibyo ufashe niko bimeze ufata amazi ukayashyira nko mu kabase cyangwa se mu gikombe ubaye udafite ibase ubaye udafite indobo niho uyashyira warangiza amazi yuzuye nka litiro imwe arahagije litiro irahagije hanyuma ugashyiramo nk'akayiko k'umunyu uwo ari wo wose uba uwo munyanja yawe ukoresha ariko hari abantu mbona mu gihe ufite ikibazo cy'uko mutawubona uraboneka cyane kandi ntibakabahenda hari umuntu ugeze kumbwira ngo niba yarawuguze ibihumbi cumi na bibiri umunyu wo w'umunyanda ikirere kigura cumi na bibiri hari aho bagurisha ikiro bine biterwa n'aho uguriye ariko ntabwo akunze kurenga urabonako nko muri arimantasiyo niho usanga bazamuraho ariko ntabwo wajya arenga ayo ngayo hari n'aho njya numva bavuga ngo niba ngo ari ibihumbi bingahe ariko ntabwo umunyamunyanyi uhenda niba akabahenda sibyo hari n'ubwo ushobora kuwugura n'umuntu akaguhera ku kiranguzo birashoboka cyane ariko ntabwo uhenze ntabwo ubuze uraboneka n'abatuye mu ntara mu gihe umutima abantu batuye mu mujyi ntihari abantu se bawuntumye sinabuboherereje ntimubizi bano mwawuntumye ntabwo umunyamunyamu urwaye cyane rwose kuba nafata iminota nkajya kugurira ntabwo iyo minota ntabwo yampombya rwose hanyuma ahangaha cyangwa se ugatuma n'undi muntu Nari mabwire intumunyu uwo ariwo wose waboneka wakoreshwe n'uy'uwo mu gikoni nta kibazo. wamara kuba muri ya mazi ugakoresha ikiganza ukawuvanga cy'iburyo ukavanga wa munyu icyo wakoresha cyose warangiza ugasoma za buri ya mirongo itanu na rimwe iya mirongo itatu n'umunani n'iya kane muri make hari n'ibintu biba mu buzima bwacu natwe ubwacu ari twe twabizanye tuvuge wenda niba wakoze icyaha runaka uzasaba imbabazi haveho wenda icyo cyaho kibabarirwa ariko ingaruka zacyo njyanze ubikunze nacyo nazo ni ukuvuga ngo ibizakwinjirira kubera cya cyaha wagiyemo byanze bikunze ntibishobora kubura ibi byo nubwo wasaba imana imbabazi irakubabarira ariko ingaruka usigara uhangana na zo hari ibitwinjirira rero bitewe n'ibyo byose twigaraguyemo nko muri za buriya mirongo itanu na rimwe muribuka ko ariho na yagiye kureba dawidi muzi ibyo baganiriye byose murabizi muyisome murabibona byari byaturutse ku kigo cyayo cy'ubusambanyi muzi uko byagenze ariya mateka murayazi cyane n'ahandi noneho warangiza gusoma ziiyi mirongo yo muri zaburi y'amazi ukayatera mu nzu yawe ukayatera buri hose ukayatera mu nzu udasize n'aha na hamwe ukazenguruka uka inzu yose ukayatera ariko ukabikora n'inka nijoro isaha iyo yo yose nta saha runaka ihariyongo ni izi ngizi isaha uba uhokeyeho iyo ariyo yose kubera ko n'umuntu aba agiye kuryama nko kureba wenda nk'uko nk'uko bakinze ibintu nk'ibyo hanyuma ukagenda ukaryama ngibi ushobora kubikora iminsi ushaka ubona impinduka cyane cyane muri cya kintu cy'ubukene wabonaga gikabije ari igihe kigera umuntu agakenera ukabona ntabwo ari ubukene busanzwe ukabona ni ubukene bushingiye ku kindi kintu akora atanaruhuka kandi ntabwo kuvuga ngo ni umunebwe iki cyo ntabwo nigeze nk'ivuga oya kuko nta bintu byiza na mana yanjye. umuntu abona ikintu ari uko yabize ibyuya pe ari uko yakoze ubwonko bugatukura muzakoreshe gahunda muzabona itandukaniro, mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mugezaho kora sabusikurayibe na komenti shaninga no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde